Bombori Bombori. Intore intore aho ngaho inyuma mugabanye induru abari kurya injuga nimugabanye inama y'umushyikirano uyu munsi turayivamo dukemo y'ibibazo byose hanyuma dutegamata ko mutama amashyise ntabwo mubona ko inama y'umushyikirano nayijemo n'isuti ryiza rishasha nikuri ariko iki intore aho ni wakunze iri suti ryanjye iyo suti wambaye uzi ko iyo wayikuguriye ariko intore zirusha intambwe ko kubine bike ko kunkore mu ruhame rw'abagabo mu nama y'umushyikira koko uyu ntabwo ari umwanya w'inyuro no gutesha abantu agaciro rwose muraho murashishe intore mugabanye induru nyakubahwa intore zirusha intambwe uretse no kuba naje nambaye iri suti mubona riceye ngira ngo murabibona ko intore ziri hano zose zirashishe muraho murashishe ndumva ibyo utabiturenganyiriza kuba wowe udashishe ariko twebwe intore twiyemeje gushisha ubwo twizere ko ahubwo nawe igihe kizagera ugashisha itamara ikabitama itakora ikabitako ugashisha nk'abandi zirashishe zibikesha kurya injugu mwazigeni uretse n'ibyo intore twarashishe kubera dusigaye dukama ingagi mu birunga navuga visiti rwanda ngira ngo urabona reba nk'uyu umutegarugori akamanza kunyuza imbere ibuno n'ibuno itako n'itako urabona ko yashishe urashisha mu biki abantu bari aho ba ariko rero intore zirusha intambwe ntubifate nabi gushisha ni ikimenyetso cyiza kigaragaza ko intore zishimiye ubuyobozi bwiza urabibona itama n'itama itako n'itako mbese nawe urabibona urashisha abana b'abanyarwanda umubare nk'uriya bagapfa kereya reka kunturumburira subiza ibibazo intore iri kubaza your excellency initially ukuntu yebaba we kereya akamanzi ntabwo bavuga ukuntu bavuga ukuntu intore zirusha ntabwo nakomeza kumva uvuga ikinyarwanda gipfuye biraba bibi ikindi kintu ntabwo wumva ko ari kugucira amarenga mwikemurira ibyanyu mukarangiriza your excellency kereya akamanzi ntureba ko intore zirusha intambwe yariye umwanda ntabwo yumva ukuntu ngo wowe ugashisha hanyuma bariya bana bo mu birunga bakicwa n'inzara urashisha mu biki your excellency uzi n'ibindi va mu nzira ngo usubirize ibibazo ndabona byagucanze ibya cya gikorwa muravuga cya gikorwa cyo kongera umubare w'ingagi mu birunga byanaba ngombwa tukongera ibiro byazo muri gahunda ya visiti rwanda nakubajije ngo cya gikorwa remezo kivuye kigeze he ese nibyo mwambazaga nari nagize ngo ni ya gahunda mwadutegetse ko tugomba kongera umubare w'ingagi ukaba mwinshi kuruta uwo baturage cyane ko muri gahunda ya visiti rwanda igifitiye akamaro hari ingagi kuruta ko abaturage nta muntu n'umwe ugeze kubasubiza nyuma amadovize igeze he mwemerete twumve oya biranababaje nyakubahwa iby'igikorwa remezo mwatubajije kigeze kure cyavuye kuri rdb kirakumanukira kimanuka aho hepfo ku gishushu kiragenda kirazamuka na za kanjongo gicuncumuka mu gahenerezo kirazamuka no mu camabuye nuko cyongera gutungukira muri banyahe hanyuma icyo nababwira cyo nuko uyu mugoroba twararanye nacyo hariya muri hoteli ya bisate tubyuka mu gitondo turya gatogo turangije turenzaho pompaje muri make iki gikorwa kikaba gihagaze neza muri gahunda ya visiti rwanda igeze
nyakubahwa intori zirusha intambwe nkuko maze kubibasobanura cyavuye aho ngaho hose kuri RDP kirazenguruka kikaba kigeze kugishura ibindi byaho wagiye byaho araye byo arariye ntabwo ibyo nabajije umva kandi atari ibyo wabajije se nifuzaga kumenya uko igikorwa cyagenze intore uzi n'ibindi ibibazo byawe ndabirambiwe byaba bikorwa byaba bidakorwa byaba byapfuye Clare Akamanzi dore nguyu hano nta byazi niba warahaye umuntu akazi akaba atakazi ibyo ntabwo bindeba intore ntabwo abizi ngo ntabwo abizi wamutoraguye hese kugira ngo umushinga akazi gakomeye nka kariya ko gukama ingagi nta byazi Clare reka kunturumburira subiza ibibazo intore iri kubaza Your Excellency ukuntu ntabwo abizi Clare Akamanzi ntago bavuga ukuntu bavuga ukuntu habyazi ukuntu ese ubundi wa mugani wakorana gute n'ingagi utabasha no kuvuga ikinyarwanda zumva ubwo niwe ubishinzwe Your Excellency byaba bikorwa byaba bidakorwa byaba byapfuye nta byazi nyamara arabizi intore ntukamusuzugure habyazi ariko into uzi n'ibindi maze kubibona ntabwo ari Clare ufite ikibazo ni wowe wamushyizeho ufite ikibazo ntabwo ari byo ngo ntabwo ari byo uzi ko nta soni ugira ntabwo ari byo ese ubundi byumvikana gute ko mu myaka 30 yose umaze kuba ubutegetsi wirirwa uhindura abayobozi nk'uhindura amashuka mu gitanda hanyuma warangiza wo kigira marayika ko nta kibukora ntabwo ari byo ese nk'ubu Clare Akamanzi ukojeje isoni aka kageni azanyura muhe muryango yongera kwinjira muri RDB mwemuretse twumve RDB imaze imyaka ingahe Clare imyaka icumi irenga iki icumi urongeye urabyishe ntabwo ari byo ntabwo bavuga icumi bavuga icumi icumi gusa oya mwimuseka intore muhayande mahirwe yongera agerageze nawe aho ugeze wahawe amahirwe menshi ntabwo abizi dore kandi Clare reka gukopera 12 uravuga igihe wayigiriyemo cyangwa uravuga igihe yashakaga kuvuga igihe cy'imyaka amaze avutse icumi 12 Bombori, bombori.